hari igihe kizagera mwami Yesu agarutse kutujyana iyo ijuru ati Bonjour, bonjour. Mina basalimia nyote. Nashukuru na muna kuya jia kupatana na sie tuendeleshe kusindikiza marehemu mama yetu. Mimi niko hapa naitwa Jean Sekubumba Saga. Ninjo mtoto wa kwanza wa marehemu mama yetu. Yenjo ituzala tuko batano. Sasa kufatana na maisha yake alinichunga kweli, nilishi na mamangu mzuri kweli, alinilinda kwa hatari kufazi yote. Hata nilikuwa naenda kusoma mbali alikuwa ananifuata kule kabisa. Mamangu alinichunga sana sana, tunaishi naye, hakukuwa napenda niende mbali. Na hivi nilikuwa mbali kwa mwingine, lakini alikuwa nawaza tu mpaka hivi nilirudia tukakutana Rwanda. Na sina mingi ya kusema. Yeye alianza kugonjwa, kagonjwa, basi ugonjwa alipenda kumwacha mpaka leo anatuacha. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile anampumzikisha. Tena nitashukuru na nyinyi ndugu yangu vile mna kuya kutoka matendo kuishi kumsindikiza pamoja. Yeye ni vizuri sana, mimi nabashukuru na Mungu aendelee kuwabariki. Amen. Nitwa Frank Sekubumba, ndumuhungu wa mama Jean, ndi umwana wa kabiri. Mama yatubyaye turi abana batanu, akanaturera neza, aturera n'urukundo kugeza igihe tubaye abagabo. Muri imyaka 10 ishize nageragezaga kuba hafi ye cyane, nkaza nyuma mwaka umwe cyangwa imyaka 2, ariko buri kanya nkagaruka, arambiroza garuka ryarinda mugira ngo nzagaruka umwaka utaha, rero asanga hasiba nkazabona nyuma y'imyaka 2 kambira. Ariko ni kubera iki watinze? Namubwira ngo kubera akazi, nayo mfite akazi kenshi. Ati ariko akabimbira, ariko uzakunda akazi nibyo cyane, ndakushikiye pe, ariko uzakunde n'Imana. Buriya ni ibintu bibiri yagendaga nyibutsa, ati ukunda Imana ukunde n'akazi. Ubwo rero mu by'ukuri arigiye nibuka nkatekereza ngasanga muri ibihe byose bishize mama turera, mama yaraturwaniye, mama yari intwari, mama yaradufashije, mama katwigisha ibintu bizima, ariko cyane cyane kumenya kwihagararaho, kumenya kurwana mu buzima, ukamenya gukora. Ego ubu rero aragiye yararutse. Ubu rero numva ko yagiye mu bwami bw'Imana, ko yagendaga ambira ngo nutinze nasanga nasanze Kristo. Ubu rero sasa turamwifuza kuruka, Imana imwakire mu bwami bwayo. Murakoze. Nitwa Joseph. Mama ni mama wange, ariko benshi banzi mu zina Bagi. Ikiyo ndakumba kuvuga kwa mama, ya mbere ni urukundo. Mama yadukundaga twese, ntabwo wamenya ninde akunda cyane kuruta undi, mwese bakundaga kimwe. Ariko kuri ngewe nabonye mu minsi ya nyuma, hano mu minsi ya nyuma,
yawongeremo urukundo mama yari afite affection kuri ngewe nibazaga bivuye he, uburwayi, igusaza. Mama yaryamaga Bajo akabyuka Bajo, yasabye telefone ngo wamaye telefone niganize Bajo. Bira byose rwose nabona ko ntabwo ari ibintu ordinaire. Ikindi ya kabiri, mama yakundaga Imana, akakunda imisa, akakunda gukurikira misa mu radio, bigatuma nange niga gusenga na radio, gusenga na televiziyo. Murabizi mu covid nta muntu yagenda mu rusengero. Kuri ngewe ntago naburaga gisubizo, nafata televiziyo nakurikira igiterane nange nasenga ariko nabimenye gutyo. Ikindi namenye Imana kubwa mama. Nge mbona abantu bageze mu rusenga bavuga ngo nge namenye Kristo, nageze hanga abandi bamenye Yesu, bageze bamaze gukura cyangwa nyuma yo kubatizwa. Ariko ngewe yabaye Yesu, yabaye Maria, yabaye Joseph, yabaye byose ngewe nabimenye kwa mama. Ikindi mama yakoze ibishoboka byose kugira ngo ikintu bita jalousie rwose yakuye ikintu bita jalousie mu buzima bwanjye. Ya mbere mu biryo yagaburaga vraiment karya kahaga. Iyo avuze ngo ni kurya inyama, azateka inyama paka urumva ko ngewe nahazi inyama. Arateka kandi akunda guteka, kateka neza pe. Na madame yange ntabwo ndakumubwira ngo umva ngiye rwose ntabwo ushaka kurya ibiryo umukozi yakoze, ntabwo ushaka kuvuga ngo umukozi ateka nabi. Oya, ni iriya fierté yo kumva no umubyeyi wawe niwe agomba kugabura, niwe agomba gutekera. Ikindi rero mama yakunda blague, akora blague kandi blague nziza ugaseka. Igihe kimwe yatubwiraga ngo nge ndashaka kugenda, mwandike mabaruwa nzajyanira papa wanyu. Tugaseka ze mama nawe turashaka gupfa. Ase nyine se mwandike vuba. Blague gutyo. Ntabwo yakundaga abantu guceceka. Iyo mwicaye muri guceceka arakubwira mu biti byawe, ntabwo uvuga. Yakundaga kugarura morale ubuzima bwayo. Ikindi mama yanyigishije, ashobora kubivuga, ikintu bita examen de conscience. Yambwiye gufata kaye. Iya kaye rero mu gitondo kugera mugoroba ngende nzi kwandika activity yose ndi gukora. Iyo nakoze icya nyandika icya, iyo nakoze charité cyangwa nafashe umuntu nakoze byiza nayandika, kugira ngo ejo nayo na mbere yo gutangira umunsi nirebe ibyo nakoze ubushize, nigerageze kureka ibi binakoze noneho, cyangwa iyo nitashoboye mugoroba nikore comparaison ya misi ebyiri mbone ikintu cyananiye gukora. Iki kintu rero mwebwe ntabwo mubizi, ariko ngewe ubu ndacyari kubikora. Niyo mpamvu ngira ikintu bita conscience. Ngewe ufite ikibazo n'umuntu nicara niga ukuntu twagendanye,
nareba ibiza umuntu yangoreye neta navuga ntabwo ari ngombwa uyu muntu tushwanye, uyu muntu akwiriye kubaha kubera ya examen de conscience mama yampaye no kusaba mbabazi. Ntabwo byoroshye kusaba imbabazi hamwe n'Imana, ariko abandi ni exercice gusaba imbabazi ntabwo byoroshye, ariko mama yashizemo kuri ngewe imbaraga yo kwemera cya no gusaba imbabazi. Ikindi mama tamwibuka cyane mu kintu bita gukurikira amakuru, amasaha yo kureba amakuru mu televiziyo, kwicara mu muryango ukafungura televiziyo ukakurikira amakuru kandi mukaceceka. Amakuru ntabwo bakurikira bari gukora, bari kuvuga bari kuderanje. Kwa mama iyo muri gukurikira amakuru, muri kureba televiziyo, nta rusaku, benshi barabizi. Noneho hari byinshi kuvuga, ariko tuzahora turi kuvuga. Ikintu dushobora gukora ndi gushima Imana. Ndashima Imana yamuremye, ndashima Imana yakoze ko mbe umwana we. Nitwa Rwahitare Roger, abenshi banzi ku izina rya Hodari. Mama Jean yatubereye umubyeyi mwiza, agiye tukimukeneye, yagiye atugira inama nyinshi cyane mu bijyanye n'ubuzima, atwigisha byinshi, twunguka byinshi, ni nabyo bidufasha muri imibereho tugiye tunyuramo, cyane cyane mu bihugu byo hanze turimo. Sinzibagira ukuntu yatwigishaga kwirwanaho, cyane cyane mu kutwigisha gukora ku izina zitandukanye, harimo nko guteka isombe, spaghetti, ibintu nk'ibyo bitandukanye, kugira ngo ahantu uzagera udakeneye umukozi ubyikorere nawe ku giti cyawe utiriwe uhangayika. Ikindi kintu nzibukiraho mama Jean yajya aratubwira ati ugomba kugira discipline, ukiha discipline mu mibereho yawe. Ni ukuvuga ngo kumenya kugira umurongo ugenderaho kugira ngo ubashe kubaho kandi wibesheho utiriwe urusha umuntu, cyane cyane mbese urubyiruko nkatwe twaraga turi mu myaka mikeya. Sinzibagirwa nanone ubwitange bwe, cyane cyane mu Bukristo. Hari ukuntu yabyukaga saa 12 akajya gusenga, mu gihe abandi bajene cyangwa abandi bantu bafite ingufu batabibasha. Tekereza umusozi wa Murambi kumanuka ukajya gusenga, ukazamuka nanone, ntabwo ari ibintu byoroheje, bisaba ubwitange. Ibi byose ni urugero rwiza yagiye aduhereza tugomba gukurikiza. Mama jagiye ufite gahunda yo kugira ngo nzamuzanira abuzukuru abarebe, nk'uko yatubwiraga ati mwabasore mwe muzazanira abakazana ryari. Abakazana babonetse tuti none reka dupanga ukuntu tuzajya kumwereka n'abuzukuru ubwo abakazana yababonye. Ibyo byose ni ibintu yagiye adukebura, natwe bikaduha courage kugira ngo tugire icyo twimarira. Imana muri ruko rudashira, kandi nizeye ko umunsi umwe tuzahura nk'uko ivanjiri bitubwira. umukobwa tati hey Abina tati hey
oya ari kubyina Alva arabyina arabyina n'umugore we yesterday Shuda shuka shada shuka hey ada shuga shuda hey Quack. Sugar. Hey, sugar. Hey, yesterday. Alve bari kumwiga. Hey, yesterday. Hey. Suda. Mwiriwe mwaramutse bavandimwe, twe turi umuryango wa Frank Sekubumba ntidushoboye kubana namwe ariko dufashe aka kanya ko kugira ngo tuvuge ibyiza, tuvuge kuri tate ibyo yaba yaradusigiye kuko ni na byinshi kuko umuntu yakagombye kuba hari kugira ngo abyivugire. Ndi kumwe n'abuzukuru be rero nabo batashoboye kuhagera ariko kuvuga umubyeyi wacu tate mama Jean ni ibintu byafata iminsi kuko ni umubyeyi watubereye urugero kuko aho twashoboraga kuvuganira hose waba ari mu Rwanda twaba twaje mu Rwanda cyangwa se turi hano tukavugana kuri telefone, ikintu cyose yadusabaga gusenga. Ni umuntu rero wabidutoje kandi ndashima Imana yuko ibyo yadutoje byakiriwe kuko abana barasenga barabyibuka ibyo yabatoje. Ubwo rero ni ugushima Imana ko uwo murage adusigiye ari umurage uzakura kandi natwe tumwijeje yuko tuzabiha abacu bose aho bari. Kuri jye rero yari mama, sinigeze mufata nk'amabukwe kuko yari umuntu nisanzuraho, yari umuntu ntigeze mbona nk'amabukwe ngo mutinye cyangwa se wantinye kuko twavuganaga byose igihe yari agishoboye kuvuga. Donc ndashima ni ukuri kuba yaraje mu buzima bwanjye nk'umubyeyi akambyarira umugabo mwiza tukagira abana beza. Ni ugushima rero, iki gihe ni icyo gushima ko kugira ngo kibe igihe cy'umubabaro. Ubwo rero ntabatindiye kuri jye ni umuntu nakwandikaho igitabo kuko ni byinshi namwigiyeho, cyane guteka isombe ni ikintu namwigiyeho. Ndagira rero ngo mfate aka kanya njye mbabwire yuko ari kuri jye wari nka paje nasomaga irangiye ariko igitabo kigikomeje. Ndagira ngo mbifurize gukomera abo tutari kumwe muri aka kanya tutashoboye kubonana ngo tuhagere. Ndagira ngo mpe abana abuzukuru be bagire icyo bamuvugaho, bamubabwire uko bamumenye n'icyo bamukuyeho
murakoze tubifurije gukomera no gukomeza gushima Imana murakoze turabakunda. Anyway, nitwa Lorenzo, and today I'm going to talk about our grateful and thankful grandma. She was a very strong woman. She really liked us and was so thankful for everything we got her, and she used to give us some tips and quotes about our lives, and she was really into loving us. And I am so thankful for having a grandma like her. She was doing all kind of stuff that made me laugh and all that. She was very funny, and it kind of hurt me when I heard she was passing away, but I understand she's in good hands, and may God bless her. Mwiriwe, nitwa Rochelle. I want to dedicate this speech to grandmother. I'm very thankful for everything from everything she got us, from all the memories to all the conversations to all the life lessons she taught us. So I'm very thankful. She's a very funny and kind and very thoughtful person, and I'm very, very thankful for raising such beautiful kids and for giving me the best dad in the whole world. So I'm very, very thankful, and I will always be thankful for her and everything that she taught us. I know that she is in good hands, and we will always remember her through everything, from how she was as a person and everything she gave us. Anyway, nitwa Samantha, and I'm also very thankful for the time that we spent with our grandmother. She was very kind and loving, and even when she had more energy, she would always cook for us and give us love and always cherish us. So I'm very thankful for what she left behind, all of our uncles and our father and all of our family that came from her. I'm very thankful that she shared with us her faith and always believed in God and always prayed for us, and we always pray for her. So we believe that she is in heaven and that she is resting now peacefully. We are very thankful that we got to experience our grandmother so long. She was very strong, and she, even when she was hurting and when she was tired, she always could talk to us through the phone. So we're very thankful that she gave her energy to us and all of her family. Murakoze tate. Murakoze turabakunda tate, araruhutse ari heza, turabyizeye nta gushidikanya ko ari mu biganza by'Uhoraho, ari mu ntore z'Uhoraho. Murakoze turabakunda, mukomere. Frank ari mu nzira araduhagararira twese. Tate warakoze. Merci. Turabakunda. Mama, tu vas nous manquer. Pema na kimya. Pumzika kwa amani. Nilipenda nikiwe kuzika, me hii njia iko, mwe nikiwe kuzika iko. Je t'aime maman. Repose en paix. Tu nous manques déjà maman. Je t'aime. Njyewe banyita Nzahire François, Kecuru, akaba ari mama wacu, yari mama wacu mwiza kandi twakundaga. Rero njyewe icyo namuvugaho ntabwo ari ibintu byinshi, kandi ntabwo ari bya bindi umuntu avuga umuntu neza kuko yaba atakiriho. Icyo ngiye kuvuga ni ukuri. Yari umuntu ukunda
abantu kandi atavanguye. Abana bose yabakundaga nk'abe, twese akadukunda kimwe, twamwisanzuragaho cyane ku buryo yaratuteteshaga twese kimwe, akunda abantu bose kimwe, akunda n'Imana, akunda no gusenga. Rero ibyo twamwigiyeho ni byinshi, ibyo yadutoje ni byinshi. Ariyo mpamvu uyu munsi navuga yuko yadusigiye umurage mwiza natwe tugomba kuzakurikiza. Nta byinshi rero kuri uyu munsi navuga, kuko agiye tukimukunda, ariko Imana ubanza yamukunze kuturusha iramusubiza. Murakoze. Amazina yanjye ni Chantal Batamuriza Murimi, nkaba ndi umwishwa wa mama Farazia, mama Jean. Mba mu gihugu cya Scotland muri UK. Nkaba narumvishije iyi nkuru mbi ejo bundi, nkimara kumva inkuru yuko mama mukobwa yatabarutse, nahise numva umugongo ucitse. Nibuka mbwira Frank n'Imana, ntabwo naherukaga kumva inkuru ituma ku mugongo hacika. And there is a reason for that. The reason is mama mukubwa, elle a fait une partie de ma vie. Yarari umubyeyi nkunda cyane, yaratureze aho ngaho twabaga Kisangani. Ngewe muzi nyine kwa kundi umwana avuka agasanga ababyeyi muri famille. So maman mukubwa, elle était vraiment comment puis-je dire, elle a joué un rôle très important mu buzima bwanjye. Nkaba rero ndi très reconnaissante. Mwibukira ibintu byinshi byiza. Vraiment ikintu cya mbere cyaje mu mutwe nuko yarazi guteka. Ariko iyo byazaga muri ibiryo by'abakongomani, elle était vraiment spécialiste. Ikintu mwibukiraho cyane ni matembera. I don't know why. Matembera yahise iza mu mutwe. Sombe, mana yaragiraga ubuntu, hospitalité, générosité. Kandi elle était vraiment une femme très courageuse. Très courageuse. Ku buryo nabwiye Frank ni mama, ngiye nabonaga afite vraiment aura, en anglais on dit de aura, cyangwa se atmosphère aristocratique, atmosphère royale. Yarari umuntu courage ndetse na valeur qu'elle a vécu, cyangwa se valeur yaduhaga mu buzima. Wabonaga ari des valeurs aristocratiques. Alors, maman mukubwa, uragiye, vraiment, que la terre te soit légère, ndagukunda, Tasha papa, chérie, je suis sûre, Murikumwe, vous êtes en train de fêter ensemble. Tasha papa Sekou wumva nawe, n'abandi bose, ancestres bacu. Now you are just the star shining over us and looking after us. Alors je t'aime, je t'adore. May you rest in peace always. I love you always. Kandi ntabwo wapfuye. Pour moi, urahari ku mutima. Yeah? We will always be together. You know, nta muntu upfa ufite umurage nk'uwawe ngo azime. Ntabwo bibaho, ntabwo bishoboka. Twese tuzakomeza comment on dit, tuzakomeza uwo murage. Yeah, umurage w'urukundo, umurage wo kuba courage, umurage wo kuba exemple nziza mu buzima. So nino mu mahanga turacyarepresenta ces valeurs toujours. Alors ndakomeza famille yose, Jean, François, Bajo, Tete, tout le monde.
je vous aime kandi turi kumwe, nous sommes ensemble, ndabasengera kandi nabarize ku mutima. Imana ihe mama mukuru wa Frazia iruhukiro ridashira. Amen. Repose en paix. Tu as été une meilleure et une amie maman pour nous. Tes conseils, tes paroles douces, ta cuisine, tes blagues vont beaucoup nous manquer. Repose en paix. C'est difficile de te dire adieu, mais nous sommes obligés comme c'est la volonté du Seigneur. Repose en paix, maman. Bye. À jamais dans nos cœurs. Maman, je t'aime, paix à ton âme. Mémé, j'aimerais bien encore te voir, mais tu nous manques, moi et Steve. Repose en paix, paix à ton âme, Mémé. Tu vas beaucoup nous manquer. Mémé, tu vas aussi nous manquer, moi et Steven. J'aimerais bien encore te voir, repose en paix, que ton âme repose en paix. Lorsque je vais aller à Kigali, je ne pourrai plus te voir. Ça me ferait un peu de la peine, mais repose en paix. Kwagaju Giovanna, mfite imyaka 12, tate yari narindu umwuzukuru we, namwibukiragaho yuko kera twakinaga kandi iyo habaga nta mukozi uhari twashaka gukora amakosa akadukurikizaho inkoni kugira ngo tutayakora. Allô, bonsoir à tous. Je sais que ce message vous arrive dans un moment difficile. Mes condoléances. Condoléances à tous. À tout Komere. Moi, c'est Nouni. Je suis la fille spirituelle de Maman Efrazi. Je connais Maman Efrazi depuis l'âge de 8 ans. Ce que je peux définir Maman Efrazi, c'est une femme forte. C'est une femme vertueuse et c'est une femme sage. Maman Efrazi m'a rencontré dans un moment très difficile après avoir perdu ma grande sœur et mon petit frère. Et c'était un moment très difficile. En sachant que c'était une fille de Rwandaise, elle a pris tout ce qu'elle avait. Elle a pris ça à cœur. C'est en ce moment-là qu'elle a commencé à me dorloter. C'est en ce moment-là qu'elle a commencé. Et parmi, il y avait beaucoup de femmes, mais il y avait une connexion exceptionnelle. Je n'arrivais même pas à manger ou à boire, mais elle prenait du lait, ni d'eau, met ça dans l'eau et me faire boire. Jusqu'aujourd'hui, quand je me sens très fatiguée et quand je commence à réfléchir 2 fois, j'ai toujours tendance à prendre du lait ni d'eau, là où j'ai appris. C'est une femme qui n'avait pas beaucoup, mais elle avait un cœur de partager. Tu ne peux pas arriver chez Maman Efrazi et rentrer sans avoir mangé. Même si elle n'a rien, elle va te faire quelque chose. Même faire des arachides. Et je l'ai connue pendant la France, à Yangambi. Dès que nous avons quitté Yangambi pour Kisangani, et j'étais très désespérée parce que je savais qu'il n'y avait qu'une seule famille, la famille de ma maman. Et j'ai laissé la famille de ma maman à Yangambi. À Kisangani, je suis restée. Lorsque j'étais adolescente, sur la route, comme ça, je ne sais même pas comment elle a cherché des nouvelles pour me retrouver. On s'est rencontrés. Elle a continué encore sa mission. C'est ce que moi je veux dire ça en anglais, que she's my hero. C'est un héros. C'est mon héros. C'est là où je courais. Lorsque je me sens
abandonnée, lorsque je me sens désespérée, je courais chez maman. Et moi, je l'appelle maman. Je l'appelle maman. Je vais seulement utiliser pour définir la personne que je suis en train de dire. Je me rappelle encore à l'âge d'adolescence, elle me donnait beaucoup de conseils. Si je suis ce que je suis aujourd'hui, c'est l'éducation qu'elle m'a donnée. Elle m'a donné une très bonne éducation. Elle me disait toujours, il faut toujours partager. Il ne faut pas précipiter à parler. Il faut toujours écouter. Écoute et parle un peu. Et lorsque j'ai quitté Kisangani, je suis allée à Bukavu et les années ont passé. À l'âge de l'adulte, à Kigali, je suis arrivée à Kigali et j'ai commencé maintenant à connaître la famille et je commençais à chercher et je me disais que nous avons une famille qui est à Kisangani, mais c'est la famille qui me disait que non, ce sont des connaissances. C'est les connaissances de ma maman, mais pour moi, c'est une famille. C'est là où j'ai trouvé l'amour. C'est là où j'ai trouvé l'affection. Et quand je suis arrivée à Kigali, quand j'ai eu mon bébé, nous sommes restés dans le même quartier, Gatenga. Quand j'ai eu mon bébé, elle arrivait chaque matin, chaque soir me visiter. Elle me prenait pour sa fille. Elle me prenait pour sa fille, sans avoir, elle me prenait comme la petite là de 8 ans. Et quand j'ai changé encore la religion, elle ne m'a pas demandé quoi que ce soit. Elle m'a dit, ah, aussi longtemps que tu pries. Nitwa Pelagie Gasana Garambe, ndi umwisengeneza wa Efrazia wamaze gusinzira. Nagira ngo mbahe agatemonyaje gato ukuntu nabanye na shangazi. Shangazi twabaniye Igisangani. Shangazi nabayiwe kubera ko icyo gihe papa yari yarimuriwe ahantu hafi ya Kisangani ariko hatari amashuri ya secondaire, nuko ahitamo kunyohereza kwa shangazi ngo ariho nshobora kwigira. Ngeze kwa shangazi nsanga afite abana babiri, Jean na Frank, nza ndi uwa gatatu. Ntangira kwiga mba kwa shangazi. Twari dufite ubuzima bwiza aho Gisangani. Sekubumba umugabo wa shangazi yari umuprofeseri muri humanité, hari ya Gisangani ameze neza, ari classe moyenne imeze neza ku buryo Sekubumba nyine yatwara abana batwara mu modoka tugiye kwiga icyo gihe. Nuko rero nyuma nza kuza gutandukana nabo ari uko njino mu Busuwisi, ariko nyine shangazi shangazi yakundaga abavandimwe cyane. Yakundaga abavandimwe pe. Abaza urabona Kisangani yari umujyi universitaire, haza abantu baturutse hirya no hino baje kwiga Gisangani, n'abanyarwanda barazaga ugasanga abari famille yantuka yarabashaka akababona cyangwa nabo bakamushaka bari bazi ko ahari.
nuko mbana nabo neza pe. Shangazi rero yari umugore dinamike wakoraga cyane, wari uzi gukora n'igisanga yari afite utubutike twe yagerageza gukora, nuko bigezaho baza gutaha mu Rwanda nk'abandi bose. Bageze mu Rwanda agifite imbaraga, bamaze kuva mu nzu bari bagereyemo bakigera mu Rwanda, ashakisha ukuntu yaba autonome no gucuruza. Acuruza agira akabutike, ariko aho ngaho hagati aho yashakishije ibisambu agomba kubaka, kubera ko yari umugore w'umukozi très dynamique kandi uzi kwirwanaho no kwideburira mu buzima. N'umugabo bari kumwe, ariko we akora akandi kazi ke yanahariya mu Rwanda. Nuko rero uko najyaga mu Rwanda najyaga gusura shangazi, ugasanga afite amaproje, ugasanga ariho atangiye kubaka. Nigeze kujya nsanga ariho yubaka. Biranshimisha cyane kubona umuntu ufite imbaraga kuriya, wungana kuriya, kandi ufite ubushake bwinshi bwo gukora no kugira ubuzima bundi busanzwe. Nuko rero bigashimisha kumubona, ukumva wanamuha n'inkunga kugira ngo akomeze ibyo arimo. Shangazi rero uko nazaga mu Rwanda najya kumusura, uko nazaga nkajya kumusura, nawe yazaga mu rugo gusura musaza we. Amaze kubaka iyo nzu yarayirangije, yari atuye ahantu ku musozi, nuko akamanuka umusozi akaza no kuzamuka, akaza gusura papa Igikondo, akazamuka nyuma ataha. Nuko yari afite imbaraga pe. Nuko imyaka ukwishyira ni nako intege nke zazaga kugera ahatamererwa neza. Nuko tete aramutwara iriya kujya muri Muhanga, atuka muri Gitarama. Alors uko nazaga nabwo ari nayo najyaga kumusura, akambwira ati ahangaha naje iminsi mike, ati nzataha iwanjye. Ashaka gukomeza kuba umugore autonome, ati ntabwo nakira neza atari ko nzataha, ahubwo rimwe ugeze kumbwira ati ko twakwijyaniye ngataha mu nzu yanjye. Abyifuza, ariko uko iminsi yahitaga, uko imyaka yagenda bihita, ni nako yananirwaga. Nagiye kumusura ubwa nyuma hari mu kwa 8 uyu mwaka tuhejeje, nsanga ameze neza, naganira kubona afite intege nke, ariko bitari cyane. Aranishima cyane kutubona twese twamusuye, akishima nuko twamujyaniye shokora. Nuko ariko umuntu atabona ko ari ejo cyangwa ejo bundi. None munsi yasinzira nari namutekereje ku mama mu gitondo ataramutekereje, ariko se yaba ameze ati ko nta makuru nafashe ngo numve kuri Frank n'ibiki. Nuko mfata inzira njya gukora siporo yanjye. Mu gihe ngiye ngenda, Frank arampamagara, arambwira ati mama, ati c'est fini. Aho ngaho rero niho barakwana resenti bana sinzi. Bonsoir à tout le monde. Nous nous présentons ici comme un des petits-fils de la regrettée, celle que nous appelions affectueusement Tate Frazia, qui vient de nous laisser. Nous sommes en RDC à l'Est, précisément en Ituri,
On n'a pas pu se déplacer malheureusement pour venir accompagner notre grand-mère jusqu'à sa dernière demeure. Et néanmoins, les souvenirs sont énormes. On se rappellera de nos vacances passées ensemble depuis les années 2007 jusqu'aux environs 2015-16, où on pouvait chaque fois passer à la maison, goûter de la bonne sauce que notre grand-mère savait très bien faire. Malheureusement, Dieu vient de nous l'arracher et nous sommes tous en train de regretter, et nous savons qu'elle se repose en paix désormais aux côtés de tous nos êtres chers de la famille, qu'elle va passer nos salutations les plus chaleureuses. On est en train de pleurer, c'est un moment de peine. Nous sommes pris d'amertume de la perdre, mais nous savons qu'elle se repose en paix. Et tous les moments passés ensemble d'amour, de joie, c'est resté maintenant gravé comme un souvenir qui nous rappelle toujours ces moments où nous allons nous rencontrer un jour ensemble, encore une fois, à notre dernière demeure aussi. Nous savons que comme pour tout chrétien, c'est un moment dur, mais nous avons cette espérance-là de nous retrouver encore une fois un jour. Et nous sommes en train de pleurer ici, comme enfant, comme petit-fils. On ne pouvait pas arrêter cette mort, mais nous savons que son passage sur cette terre a été un passage plein d'amour, de joie, et beaucoup plus de cet humour qu'elle pouvait faire de temps en temps. Et c'est ce qui est resté vraiment gravé en nous. Nous disons encore une fois merci au bon Dieu qui nous l'avait prêté. Et comme il a décidé de l'amener à ses côtés, nous implorons seulement sa grâce pour que nous qui sommes restés, que nous puissions aussi savoir compter nos derniers jours. Merci, nous pleurons ensemble.